wanje biranyerereza hanyuma ikindi cya kabiri nuko nimuza kubona nihuta uyu munsi nashatse kubivamo ariko kubera ko nari nemeye kuza hari igihe buriya abapastori duteza ambuteyaje traffic jam ukemera gahunda hano hanyuma wazajya kureba muri kalendari yo ku rusengero ugasanga wari ufite gahunda ugomba kubamo rero ndagira ngo mbashimire yuko mwemeye guhindura gahunda mukanyemerera kwigisha mbere yuko korali zose ziririmba ndabizi buriya wagomba kuba barakayemo gakeya ariko mwakoze kwihangana nabo hari intambara ikomeye cyane nagize nkijya muri paruwasi ya Remera tugira amakorali atandatu yose rero yatondaga umurongo akaririmba noneho iteraniro rigahinduka konse ijambo ry'Imana rikajya inyuma igihe abantu bose barimo gusinzira ndavuga ni rero ntabwo bijyanye hajya haririmba korali mu batireka dati korali mwe rwose atabantu nabwo baririmbye bazagaruka guterana ndavuga nti okay deklarasiyo ya pasitori umuntu wese utazagaruka guterana kuko ataririmbye yigende niba mwazanwaga no kuririmba mwigende kandi kugira ngo nanjye mbibereke nanjye hari iminsi nzajya nza ntaje kwigisha kandi ndi pasitori nze nicare ni no kuyobora kugira ngo mbereke ko bishoboka kuza guterana kandi utaje kuririmba cyangwa kubwiriza iyo barabyemera urebe korali buriya bakunda kuririmba iyo utabahaye ngo baririmbe ntabwo bafashwa rero kubera ko mwihanganye Imana ibahe umugisha ndagira ngo nihute ne kwikerereza ndagira ngo nanone nshime iyi ntego mwafashe kubera yuko iravuga ngo vuga ngo iki ngo mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi sibyo mucunguze uburyo umwete kuko ari iminsi ari mibi ndagira ngo iyi ntego tuyige mu bika bitatu igika cya mbere kiravuga ngo iminsi mibi ucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi icya kabiri gucunguza uburyo umwete bivuga iki icya gatatu bikorwa bite nibyo bintu bitatu tugiye kureba kandi byose turabihera muri urwandiko rw'Abefeso murabizi abakunda gusoma biriya buriya mu nzandiko zanditse neza cyane habamo n'urwandiko rw'Abefeso kubera yuko ushobora kuruvanamo inyigisho nyinshi kandi zose ugasanga zihura n'urwandiko rw'Abefeso reka mbaye nka zimwe muri zo ushaka kwigisha ku bumwe bw'abakristo urwandiko rw'Abefeso ni rumwe mu nzandiko rubikora neza kuko igice cya mbere rutubwira uburyo bwa ubumwe bwacu n'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera igice cya kabiri kikatubwira ubumwe bwacu nk'abantu bavuye mu mahanga atandukanye ndetse n'igice cya gatatu igice cya kane kikatubwira ubumwe bwacu nk'abakristo bahuje umwami umwe n'umubatizo umwe n'imyizerere imwe n'ijambo rimwe igice cya gatanu kikatubwira ubumwe bwacu nk'umugabo n'umugore icya gatandatu nk'ababyeyi n'abana n'abakozi n'abakoresha kandi ibyo byose akabikora avuga ngo ibingibi rero mubikore nimubara kubikora mubyujuje ibisigaye byose mwambare intwaro z'Imana murwane intambara yo mu mwuka haleluya hariho n'ibindi ushobora kwigamo ariko singiye kubijyamo kwari gusa kugira ngo mbereke ubukire bw'urwanda ubutunzi bwawe ariko uyu munsi icyo turimo kwibandaho ni iki kintu cyo gucunguza uburyo umwete kuko iminsi ari mibi amen icya mbere ndagira ngo tubanze turebe iminsi turimo sinzi njyewe nta n'ubwo nyambyemera cyane abantu benshi barakubwira ngo isi igende iba mbi kurushaho ntabwira ariko ubu wigeze iba nziza n'irya uzumva no mu Rwanda ntabwo ari ugukritika ibyo tuvuga akenshi barakubwira ngo abazungu bataraza mu Rwanda ngo abanyarwanda twari umwe ngo duhuje umutima tuganamo abona ko u Rwanda muvuga urwo nize muri sikwari ko atari none se rucunshu yatewe n'abazungu si abavandimwe babiri se bicana na mbere yawe niyo usubiye inyuma kubera yuko umunsi isi yaje n'icyaha iminsi yabaye mibi isi irimo icyaha niyo wayisiga ukayinogerereza imeze nk'icyuma kiriho ingese ugisiga irange mu gihe gito ugasanga ingese zariye irange ingese zasubiye inyuma umuntu w'umunyabyaha bibiliya inabivuga neza ngo umunyabyaha ngo niyo wanamushyira no mu gihugu cy'abakiranutsi wazahakorera ibyo gukiranuka
kandi ubu ndi ko onyabyaho bameze cyera nkiri umunyabyaho yabonda gutanga ubwo buhamya kuko nubwanye yewe nari umunyabyaha usobanutse ukora ibyaha no mu bakiranutse noneho tuza kujya ahantu hitwaga mu Maricyazo abaka y'umukobwa w'umurokore twuzuraga yewe ni nawe watumye ngizwa ngira ngo kuko mama we yaransengeye cyane noneho tuvuyeyo hari abakobwa b'abarokore nabo bari bagiye kubasura nzana n'umwe muri uri tuza kuganira bisanzwe ariko ngezaho nizaniramo iby'ubupagani byanjye arahindukira arandi bari mu rwego uzi ko abapagani mutagira isoni ngo mubona ko abakobwa bose twese turi abapagani mugenda mubwira amagambo y'amatakara gasi ngo kabisa ngo urasuzuguritse cyane kuko numva ndasuzuguritse musaba imbabazi ariko ikintu cyaje kunezeza amaze gukizwa yarongwe iryo wabaye best man mbese garson doneri w'umugabo we kuko byari byararangiye naravuye mu isi y'abavuga iby'ibyaha naragiye mu isi y'abavuga ibyo gukiranwa urabona umupagani araza agasanga muri bo gusenga imana akazana ubupagani bwatari bwo ibintu by'imana muba muzana ahantu hose kuko umupagani ni umupagani niyo wamushyira mu gihugu cy'abakiranutsi ahakorera ibyo gukiranwa niko bibiri ivuga buriya rero iminsi mibi iyo bavuga ngo mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi ni ukukubwira ngo ibyaha bigenda byiyongera nta nubwo byiyongera ukundi bigenda bihabwa ubushobozi bwo gukoreka kubera iki reka mbere buriya tekinoloji yihutisha ibyiza ikihutisha n'ibibi ubundi ibintu by'ubusambanyi n'ibindi byasabaga nibura yuko wimuka ukajya kubiganira n'uwo musamba naho wagiye ubu bisigaye biza bikagusanga mu rugo uricaye kuri telefone ubereka telefone zamaze ingo ukabona umuntu kuri telefone ufashe agiye kuri WhatsApp arimo arakora ibintu by'ubuhehesi n'ubusambanyi n'umuntu uri muhanga cyangwa uri huye ariko ubundi ntibyari gushoboka tekinoloji itaraza tekinoloji yihutisha ibyiza ikihutisha n'ibibi bikubwira ngo uko tekinoloji igenda yihuta niko no gukora ibyaha byoroha umuntu washoboraga kuba ari hano i Kigali ntabwo ari gusambana mu Bushinwa ariko nshobora kukubwira hari abantu basigaye bafata indege akajya mu Bushinwa akakubwira ko agiyeyo kurangura ariko agiyeho gusambana ubu bujura bwariyongereye muri tekinoloji umuntu yicara muri Nigeria akiba amafaranga muri South Africa banki akayikuramo amafaranga atavuye iwabo umuntu akicara mu Burusiya cyangwa muri turiya duhugu tundi dutoya agahimba virusi akayinjiza muri banki akayifata ku ngufu ati nimutampa amafaranga iyi banki yanjye sindi buyire kure kandi ntawe ingabo zanyu na polisi biri umusange kuko araho mutari bugere ibyaha bigenda byiyongera uko ubuzima bugenda bworo noneho murabizi hari Pawulo wengira ngo yari arabibonye cyane anabyandikaho cyane muri Timoteyo wa kabiri yandikiye Timoteyo aramubwira ngo Timoteyo rero ngo reka nkubwire igice cya gatatu kuva ku murongo wa mbere ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushye ese ntabwo mubibona abantu bose bararushye akana kabyuka mu gitondo akana k'imyaka itanu ukabona baragakanguye saa kumi n'imwe haracyari nijoro byuka sha akana kakabyuka bakagakarabya karira bakakambika karira bakagakorera baga ikaruta ubunini harimo ibitabo harimo amakaye harimo gurude harimo ibintu byose ukabona akana karagenda iminsi karuhije gatangiye karuha umusaza ararushye umwana ararushye urushinja rurarushye umuntu wese ararushye iminsi ibihe bya nyuma hazaza iminsi irushye muzumve n'indirimbo abantu baririmba ziragaragaza imiruho muzumve n'iyo abantu bavuga biragaragaza ko bananiwe iminsi umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya biterwa n'iki kuko abantu bazaba bikunda bagira bate bakunda impiya bagira bate birarira bibona batukana batumvira ababyeyi babo ari indashima batarabera badakunda n'ababo batuzura babeshyerana batirinda bagira urugomo badakunda ibyiza bagambana ibyigenge bikakaza bakunda ibibanezeza aho gukunda imana bafite ishusho yo kwera ariko bakahakana imbaraga zabo abameze batyo ujye batera umugongo iyo ni iminsi yanyu
ibi bintu byose Pawulo yanditse hano muri uru rwandiko yanditse yandikira Timoteyo amubwira ngo mu minsi yanyu hazaza ibihe birushye nureba hano hanze byose urabihabona abantu basigaye bakunda imiya kuruta uko bakunda abana babo urafata umwana uruhinja w'imyaka itanu ukamujyana i Bugande ukamushyira muri boarding amezi icumi akayamara muri boarding wowe ngo uri muri business ngo urimo uramushugurikira uramushugurikira uzamubona rya natwe twabareze bagakurira iruhande rwacu iyo bageze ku myaka 12 bajya sogondere bakajya university ntiwongera kubabona uwo utabonye akiri uruhinja ntuzongera kumubona azakwibonamo rya uwo yita mama ni wa wundi wo muri boarding wowe yakubonye akwita izina ryawe cyangwa se akibaza uwuriwe bazaba bakunda imiya badakunda babo ibihe birushye ntabwo ngiye gutinda kuri ibi bihe kuko umuntu abigiye mu bwabyo byaba inyigisho yihari ariko muzitegereze muri kino gihe umuntu arifata ku bakuru ngo yarangiza akarusenyi kandi se wa muntu we uru rugo ko rwakuruhije ukanadutwerereza tugakora budget ya miliyoni 6 buri muntu wese akikanda kana akazi tanga ukarongora none urarangije ibyo twakozemo investment urabishenye kubera iki bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana ntabwo mubibona se ndabeshya njyewe nshobora kuba ndeba nabi kuko nambara rinete abatarazambara mwambwira ko ibyo mvuga atari byo ingo zirasenyuka ejo bundi naratangaye perezida w'urukiko rw'ikirenga arimo gutanga raporo y'ababurana ubutane ngo mu 2016 haburanye abantu 21 2017 haburana 69 2018 haburana 1311 birakwereka ibihe biragenda birushya n'ingo zasenyutse zacitse kandi ubwo nizasigaye zitaburanye si uko ari nziza mu minsi ya nyuma hazaba ibihe birushya ngaho nimurebe hirya no hino mu bihugu umuntu yicara mu gihugu cye agashaka amahane ku kibi ariko ibyo Yesu yari yarabivuze mu bihugu bizatera ibindi abantu bariyenze abantu bashaka amahane kuko mu minsi ya nyuma hazaba ibihe birushya kandi bizarushya abantu bose bizarushya umwana mu rugo ariko uriya ndeba abana babyuka mu gitondo nkabona mba Pawulo wari warabibonye rwose akana kararira bagakoreye banki karuta ubunini nkabona ibi ni bya bihe birushya saa kumi n'imwe akana k'uruhinja karabyutse ngo kagiye kwiga akana k'imyaka itanu ngo bisi iragasiga imyaka itanu bose uwo utararuhutse afite imyaka itanu abantu b'imana azaruhuka rya atangiye arushya azasaza arushya hazaza ibihe birushya noneho Pawulo akavuga ngo nibigenda bityo ngo mucunguze uburyo umwete umva iri jambo ryo gucunguza uburyo umwete riragoye cyane kuryumva mu kinyarwanda kuko gucungura uburyo ukawucunguza umwete mu cyongereza avuga ngo make the most of every opportunity make the most for every opportunity make the most buri mwanya wose ubonye uwubyaza umusaruro ngira ngo tubishyize mu magambo yumvikana nuko mu mvugo y'uno munsi baravuga ngo buri sogonda yose uyu ibyaza umusaruro ariko atari uw'ibyiza ahubwo ku bw'ubwami bw'ijuru haleluya make the most of every opportunity buri mwanya wose ubonye uwubyaza umusaruro mu yandi magambo mube maso mu isi y'abarangaye mu yandi magambo mube mutandukanye n'abo ngabo bari mu isi iruhanije kandi nimwitegereza neza nicyo Pawulo yashakaga kuvuga nimureba hariya tugarukiye ahandi mu Efeso buriya Pawulo afite ukuntu yandika arandika akakubwira ngo ibi n'ibi ibi n'ibi ibi n'ibi reka wenda mpere no ku itangiriro ry'uru rwandiko nk'uko nababwiye Pawulo yatandi iteka ryose iyo yandika arabanza akatubwira ibyo Yesu yadukoreye akavuga ngo Yesu yaradufashe aduhindura abana b'Imana amaze kutugira abana b'Imana atugira baragwa b'ubwami bw'Imana amaze kutugira baragwa b'ubwami bw'Imana adushyiraho umwuka utuma tuba abana bayo noneho ubwo yakoze ibyo ngibyo namwe mukore mutyo buryo inzandiko za Pawulo zose niko zanditse
zitangirira muri indikatifu akarondora ibyo Yesu yadukoreye akarondora ibyo Yesu yatugize byo akarondora ibyo Yesu yaduhaye akarondora ibyo Yesu yadusezeraniye hanjye akavuga ngo none uko bimeze bityo namwe akajya muri imperatifu mukore mutya mugende mutya mugenze mutya mwirinde ibingibi mukore ibingibi inzandiko ze nyinshi nuko zanditse nahando rero hakaba handi yaragira akavuga ngo nuko rero ubwo bimeze bityo mukore mutya ariko akagenda yongeramo ngo ahubwo naza ariko reka mbereke muri kino gice twasomye murebe aravuga ati iyo minsi mibi murebe reka duhere wenda ku murongo wa gatatu nibwo muri bubyumve neza ibyo ndimo kuvuga aravuga ngo umurongo wa gatanu umurongo wa mbere mu gice cya gatanu ngo nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa sibyo nimwigane Imana nk'abana bakundwa hari ibyo mugomba kureka umurongo wa gatatu akavuga ngo ariko gusambana n'ibyonona byose no kurarikira ntibikavugwe rwose muri mwe nk'uko bikwiriye abera cyangwa ibiteye isoni cyangwa amagambo y'ubupfu cyangwa amashyengo mabi kuko ibyo bidakwiriye ahubwo mushime Imana urebe ukuntu agenda akoresha za ariko na za ahubwo baragira batya ariko mwebwe kuko muri abana b'Imana ibi ntibikagaragare muri mwe ahubwo mukore mutya amen. Hanyuma reba umurongo wa gatandatu akavuga ngo ntihakagire umuntu ubohesha amagambo y'ubupfu kuko ibyo ari byo biza n'umujinya w'Imana abatayumvira nuko ntimukifatanye nabo kuko kera mwari umwijima none mukaba muri umucyo mu mwami wacu nuko mugende nk'abana b'umucyo kuko imbuto z'umucyo ari ingeso nziza zose no gukiranuka n'ukuri mushakashake uko mumenye iby'umwami ashima ntimukifatanye n'imirimo yabo umwijima itagira umumaro ahubwo muyihane kuko ibikorwa nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga ariko byose iyo bitangajwe n'umucyo nabyo ubwabyo bihinduka umucyo kuko ikimurikiwe n'umucyo cyose gihinduka umucyo nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we ntabwo ukuzuke Kristo abone uko akumurikira nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi nuko ntimukaba bapfu ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka urumva muri ino si avuga ngo mu minsi ya nyuma hazaza ibihe birushya hazaza iminsi mibi aravuga ngo dore ikizaranga iminsi mibi bazaba bikunda bazaba basambana bazaba bagambana bazaba bangana ariko mwebwe kuko muri abana b'Imana mwe mujye mugenda mutya haleluya kirero ni ikibazo gikomeye cyane yari ikintu gisigaye kimbabaza cyane mu itorero no mu bakristo kikanamvuna ni uko ibyo dusanga hanze urimuka ugasanga no mu itorero turi fotokopi baragambana hanze natwe turagambana baririmanganya hanze natwe turarimanganya hanze bariba ngo bunguke natwe turiba ngo twunguke hanze barasambana twebwe twaciye hagati umuntu azatandukanya itorero umva ikibazo dufite gikomeye cyane Yesu yashyize itorero mu isi ngo tuyihindure Satani arahindukira azana isi mu itorero iraduhindura ntabwo nzi urusha undi imbaraga ariko ndamuzi ubundi Yesu arusha Satani imbaraga ariko iyo urebye muri kino gihe bigaragara nk'aho Satani yarushije Yesu imbaraga kuko aho kugira ngo itorero rihindure igihugu aho kugira ngo itorero rihindure isi isi niyo irimo guhindura itorero kandi bigiye bivuga ntabwo bafite urabizi mu minsi ishize badufungiye insengero nyinshi ariko ziriya nanjye nari kuzifunga uzi kubona igihugu kirimo gutera imbere umuturage bakamuvana muri nyakatsi Imana akaba ari yisigaramo ukajya ahantu ukabona urusengero n'umuturage ataturamo ukabona agasengero kameze gatya ibinonko byashizeho imbariro ziragaragara n'ibiti bubakishije muri mirongo ingahe mu gihe cya basogokuru bakakubwira ngo uru ni urusengero rw'abangirikani b'ibunaka urusengero mana n'umugirwa wa Nyabingi ntabwo yarukoreraho hanyuma bigeze aho bamaze kubirambirwa leta iraduhinduza yewe biriya ntabwo baravuga ngo amatwane ni umugome ntabwo ndi umugome ikibazo kibamo ni uko uwisha babi yamaze n'abeza hariho n'izindi nziza zagendeyemo niba hari aho twari dufite ikibanza
kitujuje igice cya hegitari twendaga kuzahubaka urusengero rw'ikanisa ubu finish tuzakigurisha ngo wakemamaze kuko ubu ntabwo bizemera ariko iyo tuba twarakoze kera nta nubwo baba barabonye yuko ibyo bihari kubera ko iyo ukoze nabi umuntu ugutanze mu kibuga guhaza intore iyo umuntu mu kibuga iyo umuntu agutanze kwihuta gutsinda ibitego hanyuma kugira ngo uzabikuremo bikakugora ariko icyo nenda kubabwira si icyo ngicyo no mu bindi byose yewe natangaye ejo bundi reka mbakwaga ko hanyuma njye ku bindi umva iyi si mbi ubundi Yesu yadushyize mu isi ngo tuyihindure none hari ikintu yigeze kuntera ikibazo abadepite bagiye mu cyaro bagiye guhandura abaturage imvunja ntabwo mwigeze kumva iyo kampanye y'imvunja none rero nkabwira ariko se buriya hari ahantu bagiye guhandura imvunja nta matorero ahari ko 96% by'abanyarwanda bafite insengero babarizwamo bangahe batatu n'ibi bane dayeri ku ijana ni abayisilamu bivuga ngo aba bantu bafite ahantu babarizwa mu by'imana rero nibaze umuntu w'umupasitori ufite abaturage barwaye imvunja ibirenge byaratambitse barimo baragenda bajya mu ijuru mwabonye umuntu urwaye imvunja ibirenge byaratambitse rero nkamwibaza arimo kuririmba twararemewe kuzajya mu ijuru noneho nkatekereza nkavuga ngo ubu Yesu aduhamagaye tubwira Antoine uzane n'abantu bose biremewe muze mwiyereke nkazana abantu barwaye imvunja abana barimo bose ari ingwingire nkamwira ati se mwohereza mu isi nagutumye kujya gukura iki nagutumye guhindura isi mu buryo bwuzuye ziriya mvunja zikavaho na ziriya ngwingire zikarya zikabyibuha zigakura kuko ngo yaje ngo abantu bagire ubugingo kandi bagire bwinshi mbese tuzafata abantu barwaye imvunja leta nihindukira ikavuga ngo ntacyo tumaze ngo badutuze na Yesu aje buriya niko yatubwiye kubera ko iyo ibihe byabaye bibi niyo mpamvu Pawulo avuga ngo nimubona ibihe byabaye bibi mujye murushaho kumurika iyo umwijima ubaye mwinshi n'agatara gatoya gatuma abantu bagenda haleluya ko twembe nitwe twagombye kugendesha isi kuko iyi minsi ibaye mibi ducunguza uburyo umwete we seize every opportunity buri kanya kose tubonye tukakabyaza umusaruro ariko se turabikora icyo ni cyo kibazo kandi tugomba kubitekerezaho cyane rero namba akantu kamwe hari iwacu Remera aho nkorera buriya ni ahantu hashimishije cyane ni n'ahantu hatangaje igiporoso hitwa mu giporoso nyine twahaye izina kuko hariya igiporoso cyahageze muri 46 ariko umusaza ndamwita umusaza kandi hageze ari umusore umupastori wahatangije witwaga Daniel Gashegu yari umuntu ufite vision ndimo ndandika amateka ya Remera nyine kuko nagiye mbaza abantu we aho yajyaga hose uwo Gashegu rwose yabaho muri kino gihe tuba tumwita potre yarabanje ashinga Bumbogo abayo kuko umuhanda wa mbere buryo wacaga za Bumbogo ugafata za Musha uyu muhanda wahariye wa Kanombe waje nyuma mu gihe cy'ababiri noneho aza kureba abona umuhanda noneho munini bawucishije kuva mu mujyi uciye Kanombe uratambitse uciye hasi za Kabuga aravuga ati buriya rero amajyambere niho agiye kugana abwira umuntu wari umucamanza witwaga Isake Isaka se waba muri Gande na ba Kayizari ababazi aramubwira ati rero buriya amajyambere yimutse nshakira ukuntu twabona ikibanza muri kariya gace ka Remera baraza bahafata ikibanza cya hegitari esheshatu ahashinga ishuri rishakaje ibyatsi n'urusengero aho Gashegu yagiye hose yakoraga ibintu bibiri ishuri n'urusengero ishuri n'urusengero Bumbogo niko hari hameze aragenda niwe washinze Maranyundo ishuri ikibanza kinini n'urusengero aragenda ajya i Ruganda hariya za Rurimi ishuri ry'i Ruganda ryarasenyutse ariko nawe yarafashe ikibanza cya hegitari eshanu ishuri n'urusengero uwo ni umuntu wari ufite kwerekwa gukomeye cyane avuga ati tuzazana iterambere kwigisha abantu gusoma no kwandika no gutera imbere tubigishe n'ijambo ry'Imana hariya rero ibyo nababwiraga by'iwacu Remera ngira ngo kubera ko bahasengeye kuva kera ni ahantu huzuye umwuka iyo uhagaze mu giporoso uba ufite insengero 8 zigukikije utagenze imetero zirenze 200 iyo uteye 200 uzamuka utya ugera muri Nazarene ifatanye na Beteli haruguru ifatanye na Healing Center
ifatanye na Kristus insengerenye z'imbaraga wamanuka hepfo ukahasanga abadivantiste bateranye umugongo na apostolike iteranye umugongo na miracle center iteranye umugongo na deep life izindi nsengerenye ariko watera izindi ntambwe ijana hano hakaba koridor haba indaya haba bajura haba urumogi bwibaza rwose iri torero rero nabwiye abakristo ndabwiye numva rero ntabwo nshaka ko Yesu azamburura amatwi naze mureke tugire icyo dukora ubu mfite indaya zigeze muri 20 na zingahe zirimo gusaba kuba abakristo mu itorero ngo twagiye mugire kubafasha kugoboka rero kuri ikibazo cy'abakristo iyo ugiye kuvana indaya mu buraya buriya zigira ubuzima mutazi kubera iki mutabuzi nuko mutazi ko iminsi ari mibi kuki mutazi ko iminsi ari mibi nuko ntabwo ducunguza uburyo umwe ngo unicarane nazo uganire nazo gusa jyewe nabwiye umuntu nawe nti uzazishakire maze ni n'abana beza bitabo zaragiye zirakubita ziramwita pastor n'izisigaye inyuma tuzazikuzanira tuze tuganire ngo nubwo ndi pastor usigaye uri mu nda none Yesu yaba ari Yesu niho aba yarahereye ariko ibyo nende kubereka hano baratubwira ngo iyi sarimi kwebwe twatumye kuyizanamo umucyo kuko ngo ikimurikiwe n'umucyo cyose gihinduka umucyo haleluya tuzabikora dute rero ngo ngeze ku cya gatatu buriya Pawulo ibingibi tugiye kwiga yari umuhanga wabyo biriya batubwiye ngo ducunguze uburyo umwete tugomba kuwucunguza mu bintu bibiri tugomba gucunguza uburyo umwete mu guhinduka kwacu kuko twebwe iyo duhindutse tukaba umucyo aho tugiye hose umucyo urahaza icya kabiri tugomba kujya aho tugiye hose tugafata umwanya wose tukawubyaza umusaruro mu guhamya Yesu muzarebe Pawulo uriya Pawulo yari umuntu w'igitangaza iyo Pawulo wamuhaga umwanya akabumbura kana kuva aho yakirijwe kuva yakiriye Yesu ahuriye nawe mu nzira y'i Damasiko buri mwanya wose yabona yemezaga umuntu ko agomba kwakira Yesu nta mwanya yataga ntawe yapfusha gusa muramwibuka ageze mu Atenayi arizengurukira ngo arebe ibigirwamana bihari aravuga ati abantu bakeneye kubona Yesu aratangira kubwiriza buriya rero hari urwego rwitwaga Areopago burya Areopago ntabwo ari ahantu baravuga ngo wamujyanye mu Areopago Areopago ntabwo hari ahantu Areopago rwari urwego rushinzwe gukontorora ibyigishwa muri Atenayi n'ibijyanye n'imyizerere byose na moralite n'imyitwarire baravuga ati hari umugabo twumvise avuga amagambo adahuye n'ibyo tumenyere mu mujyane mwa Areopago babanze bamugenzu aragenda ajya mwa Areopago bati twumvise hari ibintu urimo kwigisha bitubwire tukugenzure aravuga ati umva rero mwa bagabo bw'icyambere n'abemeye muri abantu b'abanyedini cyane mufite ibicaniro by'imana z'uburyo bwose harimo n'imana itazwi iyo niyo ndimo kuvuga urumva ahereye aho bari ariko agiye kubumvisha aravuga ati kandi imana mutazi turimo kubabwira yagennye buri mahanga yose yagenera igihe cyane iki noneho ni icyane ngo mumenye yuko igihe cyo kujijwa imana yakirengagije ubirahamagarira abantu bose kwihana kandi hariho n'umunsi uzaca urubanza irucishije umuntu wayo witwa Yesu hano batangiye kuvuga ko uyu mugabo ibintu arimo kuvuga ko twumva bihambaye cyane genda uzabitubwira ubundi ariko ngo aba barobyemo nk'abangahe ba Dionisi w'umwari wa Pawulo n'abantu umwe mbese bamwe mu bakozi ba Pawulo baramukurikiye baragiye aho Pawulo yanyuraga hose yahitaga ahamurikira umwijima ukahava muramwibuka aho mujyanye imbere ya Agiripa agiye kuburana aricara araburanye aravuga ati mwami Agiripa ibyo mvuga nawe urabizi kuko uri umwami umenyereye imihango n'imico y'Abayuda uyu bita Yesu apfura abizi no kuzuka kwe nubwo mwabihakanye ariko murabizi n'ibitangaza byakoretse kubwe murabizi byarangiye avuga ngo iki Agiripa aramubwira ati yavuze ko gatoya wari unyemeje kuba umukristo wundi wagira ngo ndimo ndakora ibiki ati nakwifuza ko mwese abari hano muhinduka nkanjye uretse izi ngoyi nambaye ku maboko urumva Pawulo na yewe bamujyanye i Roma yandikira Abafilipi arababwira ngo ntimuhangayike ku bwanjye nubwo mfunze igifungo cyanjye nakibyanje umusaruro n'abasirikare barinda Kayisari bamenye yuko mfungiwe ibya Yesu haleluya nta mwanya yataga nta gihe yari afite cyo kwirebaho naho twebwe twirirwa twizungurukaho ngo bamvuze nabi ngo bangize bate ngo bambujije uriya twebwe abapasitori ho ni nabi bikurushaho pasitori atera ibijumba
yamara gutera amateke bakaba baramwimuye akagenda ari ukagenda watangira korora inka ahantu bakaba guhaye imitasi amarira akaba menshi Pawulo we baramutwaraga bagiye kumufunga akavuga ati ubugiye ntabwo nita ku by'ubuzima bwanjye cyangwa mba nuko ndangiza umurimo wanjye nkasohoza icyo Yesu yamfatiye buri mwanya wose yawubyaza ku musaruro haleluya ari no muri gereza inzandiko nyinshi dusoma urw'Abafilipi Timoteo wa kabiri na za Tito n'izi yazanditse ari muri gereza no muri gereza nta mwanya yarafite wo kwizungurukaho mucunguza uburyo umwete buri munota mu byaza umusaruro ariko muzumve muri kino gihe byaragiye dusigaye twicara mu masaro yacu tugashyiraho guverinoma tukayikuraho tukavuga bagiye kuvaho n'abagiye kujyaho barumviye abantu baganiriye rero nawe n'umudayimoni wadufashe abantu bakicara bakajya mu mpaka za Trump ntibazongera kwiyamamaza bakajya muzahe ibi bintu bagatangira kumenya niba ari uzatwara igikombe cy'i Burayi kandi ntitugerayo turarangaye umva turi mu isi y'indangare kandi hariho n'ibintu byiza turangariramo uzumve buriya mu itorero ho turarangaye kuruta abandi bose ari i Remera njye nkunda kubatangaho urugero kuko niho mba i Remera twubatse inzu y'ubucuruzi abantu baratangira bati inzu y'ubucuruzi bati inzu z'ubucuruzi ntabwo njyewe Yesu yatumye gucuruza mushyireho umuntu wo kuyicunga uriya icyo nakoraga no kurangiza kuyubaka ibisigaye muzongere kuyimbaza ngo ntabwo Yesu yantumye gucuruza uzarebe mu itorero imbaraga nyinshi twazishyize muri icyo kintu cyitwa ngo iterambere biriya ni ibirangaza iyo abantu bicaye igihe kinini bitatu bya kane by'igihe tuba turimo kudisikita uburyo tuzubaka amazu ntabwo tuba tudisikita uburyo tuzazamuka mu mwuka biriya tuzabisiga nta n'ibyo tuzahasiga Yesu naza azabanza bizingazinge bibiliya tubwira ngo ibiremeshwa byose azabanza bifata bizingazinge ubugiye mfite umutwaro turimo kubaka urusengero runini cyane icyo abantu babona ni urusengero runini ahubwo ariko uru rusengero ni ikirangaza narwo ubu tugiye kurupfa ati Remera hari urusengero runini urusengero runini se ni abantu buzuye umwuka urusengero runini se ni abantu buzuye agakiza urusengero runini se ni Yesu wamanutse ngo abantu bamubone mpora mbibwira abakristo nkabwira ni mureke turwubake niturangize nzongera amasengesho nongera inyigisho nongera ibiterane kuko ibingibi Yesu naza azabanza bizinjya bikureho nangiza mbwira atantu twane nyereka ibyo wakoraga mva rero mwami Yesu i Remera twari dufite inzu ndende ya etaje ati nyine ndashaka guhinyereke ariko n'urusengero rwacu abantu bararutangariraga nyine nakubwiye ngo nyereka ibyo wabagamo kuko azaba yabigenda none se wowe wabizingazinze ukabishyira muri puberi ni ibyo nyine wamaze igihe kinini muri puberi aho gukora ibyo nagutumye gukora turimo turarangara abantu bose bararangaye n'abakristo bararangaye bari mu iterambere barasiganirwa kugura imodoka barasiganirwa kubaka amazu ntabwo basiganirwa kuzura umwuka no gukora umurimo w'imana uzabahesha ubugingo ni mu mvugo ruzebyeni uravugana n'umukristo ufite ibifaranga byinshi atari ko pastor ati burya nuko utazi ko ngomba gutanga imisoro ngomba kugira fayi tanga imisoro tanga n'icyacumi cy'imana hanyuma wibikire ubutunzi mu ijuru iby'imisoro fayi twese tuzayitanga ariko nere kubabwira murarangaye turarangaye twese turarangaye kandi ibihe ni bibi hazaza iminsi irushya none wese akabonye umucunguzi uburyo umwe akanya ubonye aho kwicara gusoma bibiliya yawe urasoma WhatsApp nakwambia ibyo wakubwira kuri WhatsApp ntibizaguhesha ubugingo uwakuraho WhatsApp tukayisimbuza umwanya tumara kuri WhatsApp ugasoma bibiliya wakunguka kurutaho mucunguze uburyo umwite utunota dukeye ubonye utarananirwa ngo usinzire ujya kuri WhatsApp aho kujya muri bibiliya aho gusenga urareba televiziyo ibihe ni bibi mucunguze uburyo umwete buri munota buri sogonda mu ibyaza umusaruro mu guhinduka twegera umwami wacu iyo neguriye inyigisho hari ibintu byinshi natekerejeho ariko reka nihute tuzabikora dute tuzabigeraho dute Pawulo atubwira uburyo bizakorwa murongo wa 17 aravuga ngo ntimukaba bapfu mumenye icyo umwami wacu ashaka so umunota ku munota ujye uvuga ngo ariko muri uyu munota
iyaba ari Yesu uri hano yaba ashaka kugura iki ese buriya Yesu yakwishimira ko twicara kuri WhatsApp cyangwa yashaka yuko dusoma ijambo rye tugasenga usigaye dufite ibintu byinshi tujyamo ngo kwirangaza ngo kwidetanda ngo ukabona umuntu w'umurokore yapanze tike y'amadolari 12,000 ngo napanze urugendo ngo rwo kujya kuruhukira i Paris kandi ni Paris yagezeyo ntaruhuka akora akazi ko kwirirwa agenda umunaniro yakuye mu Rwanda akawugerera ku i Paris agatanga amadolari 100,000 agahagaruka ngo se wari wagiye kuruhuka cyangwa wari ugiye kongera umurongo ariko reka mbabwire ubajije Yesu ukamubwira ngo ariko ayo mafaranga wampaye yakoresheje amushobora ko ibintu byinshi dukora atari cyo twakoresha amafaranga ntimukaba abapfu mumenye icyo umwami wacu ashaka icya mbere ushaka ubushake bw'Imana mu byo dukora byose kugira ngo ducuguze uburyo umwete nuko tubanza kwibuka yuko turi abana b'Imana tugashaka icyo Imana igushakaho umunota ku munota isogonda ku isogonda tukayibyaza umusaruro icya kabiri umurongo wa 18 aravuga ngo ntimugasinde inzoga zirimo kubaganya ahubwo muzure umwuka aha rero harimo ingingo ebyiri zikomeye cyane muri kino gihe mwabonye ko intambara turimo kurwana abarokore barimo arashyira mu bibazo ibyo batubanjirije bagenderagaho ubu ibibazo nsigaye nirirwamo n'abantu ngo bari gupasta ngo bibiri muza kunywa inzoga ikibazo kirimo umutego ukomeye kubera iki abenshi babibaza ni twebwe twagiye kwiga teoloji muri Amerika mu Burayi aho abasengeri n'abapastori n'abandi bimwe ya divayi urinda kumbwira ko muri Burayi bayobye kuturusha ko tubona bamwa divayi ahubwo ikibazo cy'icyo hano aratubwira ngo ntimugasinde inzoga kuko zirimo ubukubaganya ntabwo yavuze ngo nimukanywa inzoga mutaza kumbwira ngo teoloji yanjye irapfuye ariko arakubwira ngo ziriya nzoga munywa ziba mu bukubaganya ubishake cyangwa yo kubishaka niba ushaka excitement akanakubwira n'icyisimbura akora ati niba ushaka kunezerewe kumva ufite agasamusa mujya wuzura umwuka kubera ko buriya yewe byombi narabyuzuye iyo wanyoye inzoga icupa rya mbere wumva ari ryo kukumara inyota irya kabiri igushyiramo akantu k'agasamusa mukumva uri umuntu mwiza wabona mishera tugutse uti mishera nari mukumbuye buri munsi muherutse bakwicupa ku rya gatatu ukabutangiye kuzanamo ibintu byo kudashyira ibitekerezo ku murongo ko ntubuze icyo urimo gukora iyo umaze kugera ku rya kane ushobora no kubona wikubise hasi bahora akavuga ngo mumenye aho mugarukira ntimugasinde inzoga ziba mu bukubaganye ahubwo mwuzure umwuka ko niyo wuzuye umwuka nabwo ni kumera iyo umuntu yuzuye umwuka yumva yahobera abantu bose ariko abo ni umwuka yamanutse kabisa iyo umwuka ikizakubwira ko umwuka yamanutse mu rusengero abantu ntibashaka gutaha murangiza amateraniro ukayihutisha ukurikije gahunda muba mufite ukabona abantu warangiza ukabona abantu barasohotse bigumye aho ngaho barakomeje baraganiriye kubera ko ka gasamusa mu kumwuka kaba kakibarimo umugabo wuzuye umwuka agakecuru k'umugore karakare bakabona kabaye inkumi narusheri ko mbona wabaye mwiza cyane nyine wuzuye umwuka ku mwuka hari ikintu ahindura ukabona ibintu mu buryo butandukanye ntimugasinde inzoga ahubwo mugire mute mwuzure umwuka ariko ni ikintu gikomeye buriya rero sinzi icyo umwuka apfa n'amashuri nubwo n'umuntu ufite master cyangwa ufite doctor avuga mu ndimi uzashima Imana iyo abantu bamaze kwiga baratangira ibintu bakabishyira muri logique twebwe twarize tuzi uko umuntu aplaninga uko yoruganizinga uko amonitoring uko yevaluatinga uko aripotinga nuko tuba tuvuga hanyuma izo mvugo ibyo mu mwuka rero bisaba ngo wirekure ntabwo ari wowe ugifite control bifitwe na boss aho ati rekura ibyo ngibyo nkwereke uko control ibintu kuzura umwuka nyine ukabona umuntu w'umugabo nkanjye arimo ariterera hejuru atanyoye uriya musaza niwe urimo kubyina iyo wuzuye umwuka urabyina ariko iyo uri muri logique ubwira abantu tudukomere Imana amashyi ukabona si umuntu w'umuntu acika iko nakoma amashyi ukajya ubona agira gutya ayakoma mu buryo buri monitori abishyira muri monitoring na evaluation akamenya aho agarukiriza akoma amashyi akamenya aho agarukiriza iyo zamutse kuko iyo zamutse cyane ni kanzu iragenda ukamenya uko witerera hejuru nka cidikoni byaba ibyo kugenda muri ikanzu aho iyo ukoma amashyi ku buryo ugumana dignity ya cidikoni ukabishyiramo ariko ntimugasinde inzoga ahubwo mwuzure umwuka reka mbabwire
ntabwo ari kenshi muzumva muri no minsi abantu bigisha izo nyigisho zo kuza umwuka ko twari tuzi uko tubikora tuzi uko ibintu bigomba gusa twari ni ngombwa ibyo by'umwuka hari umuntu twiriwe kujya impaka w'umuteolojiye nkanjye dogiteri na dogiteri ariko buriya pasta biriya baba bavuga ngo abavuga mu ndimi ngo twize ikigiriki dufite igiheburayo tuvuga icyongereza tuvuga igifaransa tuvuga ikinyarwanda igiswahili n'izindi ni ngombwa ibyo ngibyo biriya bya parara papapa reka nkubwire njyewe hari ikintu nemera nandika na teze yanjye ya doktora nabishyizemo njyewe nanditse ku bintu byo kuzamura abayobozi no kubigisha ubushakashatsi nakoze mu bitabo bwanyerekaga izo za tekinike n'ibiki byose ariko ntangije nshyiramo amapaje nkata navuga ngo ariko nongeraho ariko nka Pawulo ngo ariko iyo ndebye muri bibiliya mbona buri muyobozi wese imana yahamagaye icya mbere yabanzaga kumukorera yaramwiyereka yamara kumwiyereka ikamuhindura yamara kumuhindura ikamubwira ikimuhamagariye yamara kucyumva ikamushyiraho umwuka wayo uhere mu isezerano rya kera ugeze mu byahishuri nta muyobozi n'umwe imana yigeze ihamagara itamwambitse imbaraga z'umwuka na yesu ubwe yahamagaye abigishwa be amaze kuzuka ntangarira yesu ariko yari umwami wacu koko yamaze kuzuka ntiyata igihe acunguza uburyo umwete aravuga ngo mu byo data yantumye gukora icy'ingenzi nakirangije nabacunguye nabapfiriye nabazukiye none icyo ngomba gukora ni ugusiga nisobanuriye neza aba bazasigarana umurimo arabahamagara muzarebe muri Luka ngo abigishwe ibyanditse byera ngo arabibasobanurira neza ahereye kuri Mose n'abahanuzi na Zaburi ngo abereka yuko ari wowe wagombaga kuza agapfira abantu kandi ko kwihana ibyaha no kubabarirwa bizabwirizwa mu izina rye ababwira ko aribo bagabo b'ibyo arangije arabihanangiriza arabwira ati ariko purize mwarambonye mwanakoze n'ibitangaza ariko ntimuzave mu murwa mutarambikwa imbaraga zivuye mu ijuru haleluya kuko twebwe ikintu kitwica twariyemeye ngo twebwe ngo twarize ngo mfite PhD nkabwo ni kimwe igipapo ntabwo itorero uyoborwa na PhD ibyo Yesu yavuze ntushobora kubikosora yaravuze ngo sinzabasiga nk'imfubyi ahubwo nzaboherereza umufasha ngo umwuka wera naza niwe uzabinda ku byanjye akabibabwira ngo umwuka wera naza niwe uzabasobanurira byose umwuka wera naza niwe uzababwira ibyo gukora niwe uzabereka ibyo umwuka wera naza ariko twamushyize hanze tumushyira ku ruhande dufata ibipapuro planning organization monitoring evaluation reporting twabaye wohinje umupastori w'umuhanga n'uzi gukora planning agakora organization agakora reporting ibyo ngibyo ni iby'abantu iby'imana biyoborwa n'umwuka ntimugasinde inzoga ahubwo mwuze umwuka icya gatatu muri ibyo by'uburyo twabikora arababwira ngo ya Pawulo yari umuhanga ndamwemera cyane mubwira neza buri n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu umva rero uzi ko kera uburokore bugenda butisura mbubona Michel uyu twarabanye ruriya ndabeshya Michel iyo twahuraga twabaga turimo kuvuga iby'umwuka tuvuga bibiliya tuvuga ibyo twungutse twagize dute ariko ubu nsigaye mbona ntabwo abarokore bakicara ngo bafate bibiliya zabo babwirane ibitabo basomye batizanye ibitabo oya iyo duhuye sinzi n'ibyo tuba turimo rero iyo ngerageje kwibuka numva nta n'ibyo nasigaranye ku byose bihita biyoyoka hari ahantu mwarimu abona abarokore bakicara nagiye gusura kwa Manase ukamubwira ati urabizi pasita hari akajambo karimo kudufasha muri iyi minsi reka tukakubwira tukakicaraho tukungurana tukaza kubwirana amakuru tugataha muracyabibona mwebwe njyewe hari igihe nko muri ibyo bihe bya kera niba ari ukubera gusaza ariko mbona Pawulo yaravuze ngo niba mushaka gucunguza uburyo umwete kuko burya ibyo wuzuye nibyo bikuvamo muranyumva neza buri muntu wese avuga ibimwuzuyemo umunsi tuzuzura zaburi mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka umunsi tuzicara tukabwirana zaburi n'indirimbo n'ijambo ry'imana ibizatwuzura nibyo tuzasohokana tugiye hanze ariko dusigaye dusohokana televiziyo tugasohokana ibyo twabonye kuri whatsapp ibyo mu ijambo ry'imana ntabitwuzuye
kandi burya buri muntu wese bimwuzuye nibyo habana uzumve n'umuntu wuzuye inzoga niza ko akwicara ruhanda akakuvumbya kandi mutasanye niba mbeshya muzabigenzure kandi buri muntu wese agenda nk'ibimwuzuye iyo wuzuye inzoga ugenda utabirana iyo wuzuye isi ugenda ariyo ureba hanyuma icya kane tugomba gukora de icya kane mujye mushima Imana Data wa twese kubwo ibintu byose mubiyishimira mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo ubuzima bufite ubuhamya butanga ubuhamya mwabonye ko n'ubuhamya bwashizeho ariko hano mu rusengero hasigaye haba indirimbo kera habagaho ubuhamya mu bantu b'Imana umuntu agahaguruka ati bene Data ndashima Imana ubu Imana yarantabaye Imana yangijije ibyaha nararokotse akenshi banatangaye ubuhamya bw'uburokore ubu nutanga ubuhamya kenshi uhagurutse ntushimire inzu n'uwabyaye n'uwaguze imodoka cyangwa uwabonye akazi nibyo bintu bine niyo mashimwe mbona mu rusengero ntawe ugishima Imana kuko yakijijwe ntawe ugishima Imana kuko yuzuye umwuka ntawe ugishima Imana kuko umupagani yihari oya usigaye dushima Imana kubw'ibyiza twaracuramye mumbabarire sindimo gutukana mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi ubuhamya ubuzima butanga ubuhamya ubuzima bwuzuye ijambo ry'Imana ubuzima bwuzuye imirimo y'iby'Imana ikora hanyuma icyanyuma murongo wa 21 kandi mugandukirane ubwo kubaha Kristo imibanire myiza kuko gucunguza uburyo umwete ni no kureba umunota ku munota isogonda ku isogonda ibaza ariko uyu muntu tubanye dute umunsi tuzatangira kugandukirana mu itorero korali zizakorana neza amatorero shingiro ubuyobozi bwa paruwase n'abandi gucidikoni no hejuru ndetse mu bishops rero ikintu satani yadutsinzeho igitego yubatse ibikuta ikintu kitwa kugandukirana ni ikibazo gikomeye cyane usanga urwego ku rundi icyo dukora ni ukwinuba abapastori shopawa yatuzungushe tukinuba kandi aho tugeze natwe tukabazunguza bakinuba abakristo hagati yabo bakinuba ariko bibiri ikakubwira ngo niba mushaka gucunguza uburyo umwete muhuze umutima mugandukirane kubera ko burya iyo abantu bahuje umutima tukubahana tugakundana tugafatanya imbaraga z'Imana ziramanuka umurimo w'Imana ukihuta haleluya ariko kuko satani abizi azakora uko ashoboye ngo bye gushoboka kandi reka mbere cyawe byiki burya satani aho twatangire murahibuka ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa satani aturusha kwigana Imana kubera iki satani yigeze kuyobya abantu umunara w'i Babeli bagambirira ikintu Imana yari yarababujije baravuga ngo mureke twiwakira umunara ugera ku ijuru tugira izina rimenyekana kandi twe gutatanira mu isi nk'uko Imana yadutegetse Imana irazira bireba ariko hari ikintu cyiza bari bakoze mbere ngo bari ubwoko bumwe bafite ururimi rumwe n'amagambo amwe Imana irazira bareba irabitekereza cyane yavuga ngo dore aba bantu ni ubwoko bumwe bafite ururimi rumwe n'amagambo amwe ngo icyo nicyo babanje gukora none icyo bazagerageza gukora cyose ntabwo kizabananira reka mbatatanirize indimi ntabwo Imana yigeze izana umutingito kandi yari ibishoboye yari ibizi ko niteza umutingito bazongera babikore yari izi ko niteza umwuzure nurangira bazongera babikore biravuga ngo reka nkwereke ikibashobora reka mbatatanirize indimi satani arahagara abyitegereza ariko atari buze ko kiriya gikoresho gifite umusaruro kuruta bya bindi byagendaga neza by'ibyago n'amakimbirane n'ibiki henga nanjye giti araza kwicara hagati y'umugabo n'umugore akamubwira ati ariko uyu mugore agusuzugura erega ubu ngubu asigaye yinjiza amafaranga menshi wowe winjiza make arakureba mu bwoko niwe ugutunze kukira umugabo erega umugabo urugo rwe akarusenya ngo nuko umugore yahembwe menshi kandi niwe wayaryaga uyu mujyi njye n'umugabo n'umugabo erega kubwira ngo impamvu arimo gukora ubugoryi akora ngo yanze agasuzuguro ko umugore umurusha amafaranga umugore agahembwa amafaranga menshi akayazana mu rugo umugabo akajya gufata inshoreke hirya hariya ngo kugira ngo yereke umugore ko adashobora kumusuzugura ko nawe ashobora kwitunga agatunga n'inshoreke abana se wa mugabo we uri mu rugo cyangwa uraho ibihe birushya
nyamara burya muhuje umutima akabwira madamu reka dushime imana kabisa ko wabonye promotion zana ya mafaranga haleluya jeusha muzaje musengero wanje azaje naho wa muhani kimodoka nge nkigenda mu nezero nicare kabisa noneho umukunde dubure nenaje gakunda noneho zagiye dubure uko muri ya strategy ya satani araza kakwereka ibyiza akabihindura bibi ibi bakabihindura byiza bubyeshi mwicaye mu hano niwe cyakora ntabwo muri remera remera niho nzimeze remera hari abantu duhora mu makimbirane banyumvisha ibyo bitekerezo bikwiye nkabwira ntoya ubwo ni ubusa umugabo uri mu hano wese ufite inshoreke avuge ngo ntwane yantutse agita umuswa ubwo uri umuswa ubiye nk'ibinyungu ngo ubu ushaka kwerekana yuko uri umugabo ntabwo uri umugabo ahubwo wabaye umuswa satani yakuriye ntabwo mubyumva burya urugo rugira imbaraga naho umugabo n'umugore babyumva kimwe kuko imana yaravuze aba bantu iyo pawulo avuga ngo mugandukirane arenga hepfo akavuga ngo abagore mugandukira abagabo banyu n'abagabo mukunda abagore banyu ntabwo ngiye kubyigisha ibyo ngibyo biri mu gice kindi gikurikiye inyuma ariko buriya kugira ngo tuzashobore guhagarara tudatsinzwe kugira ngo tuzashobore gucunguza uburyo umwete ni uko aho turi hose tugaragara nk'abana b'imana haleluya mugandukira niba byankundiraga no mu itorero bishop akajya yicara hagati muri twebwe akaba bishop wacu tukamukunda tukamusengera akaduhangayikira akatwitaho twarangiza tukamukunda tugafatanya tugapangira hamwe aduha amabwiriza tukayumvira niba ushaka kuzabimubwira azabimubwira ngo ngiye mvugira hanze nk'induru kuko ibyo mbona nibyo mvuga hari igihe usanga ntabwo twigeze dutekereza yuko ubumwe bwacu kumvikana kwacu gufatanya kwacu niho imbaraga ziri yewe n'amatorero ari hano mu rwanda njya ndeba insengero bafunze areba izindi zirimo gukoresha amafaranga tugura ibimodoka binini nkabwo ntibure ko buriya iyo duhuza imbaraga tukaba itorero rya kirisito tugatabara cyakora mwarakoze gucumbikira restoration ni ibintu byiza nanjye uwaza nk'uwo ncumbikira mu minsi iri imbere nabigerageza uretse ko twebwe tugira amateraniro menshi ubwo byanatugora ariko tugiye kugira insengero ebyiri ubwo ntacyo byabitwaye itorero rya kirisito umunsi tuzahuza umutima tukagandukirana n'umuntu araza akicara ngo twebwe turi amatorero y'umwuka nawe yaheze ko ntarabona mwahinduye umujyi hakavamo ibintu byo kutagandukirana byo kudafatanya no mu rugo no mu itorero no mu gihugu n'ahandi hose mugandukirane mucunguze uburyo umwete rero ngarukiriza aha ngaha ariko mbasaba ikintu kimwe mva sinzi ukuntu turi busenge kuko iminsi ni mibi ariko reka duhere ku bugingo bwa buri muntu ndagira ngo mbahamagarire kwisengera tuve mu burangare ucunguze uburyo umwete tugaruke ku muhamagaro wacu twibuke ko buri munota tugomba kubibyaza umusaruro cya mbere duhinduka tukabibyaremwe bishya ku bamwe rero tumazemo imyaka nka ba Michel na ba Antoine twebwe dukuze dufite imvi turi muri za 60 na iryo ngiyo twumva twarageze hasho ahubwo ubu ni bo ntangiye kubona yuko ndacyafite urugendo rurerure rwo gucunguza uburyo umwete kuko nge ndi hafi yo kuva mu isi buriya buri munsi wose urenzaho ubu nageze hakurya y'inkombe hari ahantu ugera iyo ukirimo kuzamuka uri munsi ya 50 iyo umaze kuyirengaho ugeze nko muri 60 nkange ureba hirya ukabona hari ikintu kiri uba watangiye desante y'umusozi ubwo rero twebwe tugomba kwihuta kuko igihe ni gito nibura tukongeraho ibyari bisigaye byose tukihuta n'abakiri batoya ariko ibyiza ni uko watangira hakiri kare wowe ukabanza ugahinduka ukibuka ko imana yagutumye guhindura abo muhura nabo bose nk'uko pawulo yabigenzaga imana ibahe umugisha mumbabarire nitumara gusenga ubwo ndajya nanjye muri kuba umushyitsi mukuru mu gikorwa cyo kuri cacu iwacu hari ahantu bagiye kandi si ku rusengero ubwo murabyihanganira ni ingenda si uko nanze gukomeza ngo numve n'ibindi byiza mufite ariko reka dufatanye dusenge imana icya mbere buri muntu wese abanze yisengere ubwire imana ngo mana ndarangaye mwitura kandi kamere kuri iki wumvise imana ivugana nawe mubwira ngo aya magambo yari ayawe hari icyo imana ikubwiye
uwumvise hari ikimana imubwiye kimure wowe ku giti cye azamura ikiganza abwira imana ngo mana gitumye amanika ikiganza hari ibintu umbwiye nonaha kandi ndabyumvise none ngiye kubyumvira ariko nk'itorero na none twibuke yuko ibihe ni bibi dupfunguze uburyo umwe abantu bararimbuka turangariye mu rusengero amuri ibiganza dusenge imana turagushimye mana yacu umugaragu wa Paulo yigeze kubwira abantu muri Efeso ngo nta kintu na kimwe gishobora kubagirira umumaro nawemye kubabwira iyi minsi turarangaye iyi minsi turahuze kandi turareba hatariho amaso yacu atumbiriye mu isi isi iravuze induru handi iravuze ubuhuha handi iraririmba iradukurura iraduhamagara turarangaye duhiturema ugarura itorero aho ryagombaga guhagarara rigahindura isi none isi ikaba yaradusanze akaba ari iduhindura reka imbaraga z'umwuka wawe wera zongere zimanuke muri iyi minsi turimo turaguhendahenda muri iyi minsi turimo turakwinginga ngo uhembure umurimo wawe usuke imbaraga z'umwuka wongere utigisisi irindi shuri imwe imbaraga zawe tuzibone tubwirize ubutumwa abantu bakizwe twigisha abantu bahinduke twirukane abadayimoni bagende dusengere abarwayi bakire dusengere abatabyara ababyaye dukore ibitangaza nk'ibyo batubanjije bakora utuvane mu bwenge n'ubuhanga bw'abantu udusubize mu mbaraga zawe kandi mana no ku ruhande rwacu mu ngo zacu uduhe kugandukirana mu buzima bwacu bwite uduhe guhuguka uduhe kurangamira iby'ijuru uduhe gutumbira aho tugomba gutumbira utwambike imbaraga nuragize udukoresha bamaze icyumweru hano muri uru rusengero muri iki giterane biga uburyo bagomba gucunguza uburyo umwete ndabasengeye ibyo wabigishije byose muri iki cyumweru babihinduremo ingamba bagiye gukoreraho tubone itorero rijya imbere tubone itorero ryambikwa imbaraga ariko mwami kugira ngo ibyo bizashoboke umanuke wime ube imana y'aha hantu uvugwe ushyirwe hejuru kuko waravuze mwami Yesu ngo nushyirwa hejuru ngo uzireherezaho abantu bose turasenze ngo uririmba wese aririmbe Yesu turasenga ngo usenga wese asenge mu izina rya Yesu turasenga ngo ubwiriza wese abwiriza abantu babone Yesu turasenga mwami Yesu ngo ngere uhabwe icyubahiro izina ryawe rishyirwe hejuru kuko nibwo ubwoko bwawe uzabona umugisha wigaragaze nk'imana wikorera umurimo wawe urebe ibiganza byose bizamutse imbere yawe ubifate ubikomeze kandi usohoze ibyo bakubwiye mu mitima yawe izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze ubwoko bwawe uhabwe umugisha natwe tuhesha abandi bose mu izina ryawe dusabye mwami wacu Yesu Kristo amen.